review uyu munsi nta kindi nkubwira kora subscribe na share ibintu bigende nawe utarakora subscribe ibukuye kore nonaha ureke gucikanwa n'amakuru meza yacu kandi y'ingenzi uyu munsi rero twasuye n'umwana muto w'imyaka nka 12 tugiye kumutungura ntago bizi ko twamusuye bari muri repetition we na musaza we umucurangira tugiye kubatungura rero umwana afite impano ikomeye cyane impano yo kuririmba azi kuririmba kuburyo nawe utabasha kubyiyumvisha ku myaka y'imice 12 gusa reka tugereyo tumutungure maze mubashe kubona niyo mpano afite yo kuririmba akorero abakurikiza Spellab TV murayibona ngadusanze bari muri repetition uyu niwe mwana nabwiraga afite impano idasanzwe ku myaka 12 gusa azikuririmba ku buryo nawe nubyumva biri bugutangaza ari kumwe na musaza we rero umucurangira umufasha kugira ngo babashe kuba baza muri impano reka dutangire tubaza abatwibwira amazina witwa nde Uwase Fibi nitwa Irumva Benjamin Irumva Benjamin na Foibe. Tubasanze hano muri repetition muri kurepeta. Ese we reka wenda mpere kuri ucuranga Benjamin. Ese Benjamin hano tugusanze ubundi hano niho mu rugo. Hano ni kwa mushiki wanjye niho nkunda gukora practice cyane kuko yegereye urusengero. Hano niho ukora practice kwa mushiki wawe ese ibintu byo gucuranga wabyinjiyemo ryari? Ibintu byo gucuranga nabyinjiyemo nari nyiri umwana muto nigaga mu wa gatanu primaire nibwo mukuru wanjye w'unducuranga yaje kumbwira ko agomba kunyigisha gucuranga bityo mbigenza gutyo ndiga Imana iramfasha koko bigenda biza mbona bigeze aha bigeze nuko byatangiye urumva n'urugendo rutari runoroshye muri icyo gihe Benjamin ngira ngo abakurikiye Spellab TV mu kanya ngira ngo reka ugere akantu bacurangira bumve koko kuzi gucuranga bumve kuri iyo mpano yawe bumve uko nimeze nta kibazo Benja murakoze cyane ngira ngo abakurikira Spellab TV murabibona afite impano idasanzwe murumva zi gucuranga ku buryo buri hejuru ku buryo bwo hejuru reka tugaruka kuri Fibi ubundi imbere yuko ngaruka kuri Fibi we banza umbwire ubundi Fibi ni mushiki wawe Fibi urebye ni mushiki wanjye kuko turakundana cyane dukunda kuba turi kumwe muri korali mufata nka mushiki wanjye umusengera muri itorero dusengera mu itorero ry'inkuru nziza paruwasi ni akabarondo urumva ni ibintu bitangaje kuba uzi gucuranga na mushiki wawe akaba azi kuririmba ni ibintu byiza cyane kandi ni ibintu biryoshye ngarutse kuri Fibi watangiye wamenye ko ufite impano yo kuririmba ryari mbese wabibwiwe n'iki ubundi nabimenye 2018 wabibwiwe n'iki se ni abantu babikubwiye cyangwa wabyumvishemo urebye ni abantu kenshi uko nagendaga njya muri korali niko nagendaga nzamuka uko wagendaga ujya muri korali wagendaga uzamuka mu ntera mwatangiye gukora na ryari kugira ngo mujye muza muri izi repetition zihariye twebwe twatangiye gukorana 2019 nibwo navuga byari umwihariko cyane nibwo byari umwihariko cyane ngira ngo ariko wenda tuvuye aho muri korali ndumva tukagaruka hano mukora repetition ese hari abandi bantu bajya baza mukabigisha gucuranga no kuririmba yego abantu barahari tujya turirimbana tujya ducuranga tukabigisha rimwe na rimwe barahari cyane tujya tubikora mujya mwigisha abantu byibura se ubu hari abantu bavuga ngo umaze kwigisha gucuranga barabimenye nabo barabikora
barahari benshi cyane. Aba bakoreraho ubu ngubu. Ah, urebije mu nkuru nziza hano hafi ho ncurangira nago ariho bakunze kuba bari. Ahubwo mu matorero agiye atandukanye kure cyane uvuye aho turi ni bankunda kwigisha kuko ni bo bakunda kuza nkabigisha mba mbona bafite umuhate. Iyo umuntu afite umuhate ndamwigisha kandi akabikora pe. Ese Benjamin hari abantu baba bajya baguhamagara bakaguha akazi ko kwigisha gucuranga? Ah, barahari barahari bajya bamamagara nkabigisha ni benshi. Ubwo ni mu matorero menshi abakeneye gucuranga kuzamura impano z'abacuranzi babo. Birumvikana ni ibintu bifite akamaro kuba uzi gucuranga ku myaka yawe. Mike ubusa ufite nk'imyaka nkingahe? Ubu ngubu umaze kugira imyaka 19. Imyaka 19 ntago ari myinshi. Imyaka 19 yonyine akaba afite impano nziza gutya, impano itangaje. Uwo mukuru wawe yakwigishije gucuranga wiga, wambwiye ko wigaga mu wa gatanu primaire ngira ngo. Ese atangira kukwigisha gucuranga, wowe wari ubifitemo imbaraga kugira ngo ubimenye gutya cyangwa wenda yanakwigishije atangiye wowe utanabyiyumvamo? Ah, narabikundaga cyane kuko hari n'igihe twajyaga turirimba muri korari rimwe na rimwe baba batanze nk'akajeste ko kuza kwicara mu ndirimbo njye ugasanga narangaye ndi kure umuntu uri gucuranga. Kuko narabikundaga cyane pe. Ubwo niba baririmbye ko bagiye kwicara abandi bakicara ugasigara ugaze uri kure umucuranzi? Nkasigara mpagaze ndi kure uburyo ari gukoramo, nabyumvagamo cyane. Birumvikana kugira ngo umenye gucuranga gutya ni uko wabishyizemo umuhate ndetse ukanabikunda cyane. Tugarutse kuri Fobi, ese ubu muri kino gihe uri muri repetition birumvikana kuzamura impano yawe, ese uba wifuza ko impano yawe yazagera hehe? Nifuza ko impano yanjye yagera kure cyane, nigakora nkaba najya no ku rwego rw'igihugu. Ukaba wagera no ku rwego rw'igihugu rukomeye. None se wifuza kugera ku rwego rushimisha, ese ubundi hari indirimbo zawe ufite uvuga uti izi n'izanjye nihimbiye? Aya, ndimo ndabitegura ariko ntago sinakubwira, ndimo mbishakisha ndi guhimba. Uracyari kwandika indirimbo? Birumvikana biracyari ibintu bitoroshye cyane. Ngira ngo n'abakurikiye Spelab TV bashaka kumva impano yawe, bashaka kumva uburyo uririmba. Ni impano nziza, ni impano ikomeye, nawe nkushishikarije kuyumva. Reka ujye kuturimbira indirimbo imwe wenda yonyine itari ndende. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba yahindutse icyaremwe gishya, ibitera biba bishize, none byose biba bihindutse bishya. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba yahindutse icyaremwe gishya, ibyo kera biba bishize, none byose biba bihindutse bishya. Ibyo kera biba bishize, ibyo kera ni mu byiteho. Ita kuri Yesu gusa wakiriye, kumugira nibwo butunzi mushitse. Urakoze cyane, ngira ngo ino mpano iraryoshye, ngira ngo nanjye nari natwawe. Ufite impano ikomeye kandi impano nziza. Ese uririmba indirimbo za gospel gusa cyangwa wenda n'izisanzwe zisa ujye uziririmba? Ni gospel. Wiririmbira gospel gusa ni ibintu bishimishije, ni impano ikomeye, uraririmba umuntu agatwarwa. Ese tugarutse kuri Benjamin tubwire, hano muri kano kazi kawe kise muri impano yawe ukora, ubundi wabigize nk'umwuga wenda ngo tuvuge ngo uracuranga mbo hari aho baguhamagara ukajya gukora amafaranga cyangwa se uranigisha, nyine wabigize nk'akazi? Urebye mbikora nk'umurimo w'Imana, ariko urundi ruhande nkanabikora nk'akazi kuko bijyanye mu mafaranga, mu kwigisha, mu gukora amadisketi aho bakiyakoresha, no mu gucuranga mu biterane njya nkoreramo amafaranga. None se uzi gucuranga piano gusa cyangwa hari n'ibintu uzi gucuranga? Na gitari solo ndagerageza mu iminsi, nayo ndi kuyicuranga. Ngira ngo wenda nuko ntayo dufite hano uducurangiyeho.
ariko ndumva ari ibintu byiza cyane. Ese nshaka kugaruka kuri Faibi atubwire, hari ahantu byibura urajya kuririmba ngo uririmbe ku giti cyawe utari muri korari? Oya, hose uririmba muri korari. Urumva ni ibintu byiza. Ese nanone tugarutse kuri Benjamin, ndagira ngo tubwire nk'imbogamizi ujya ugiramo hano muri uku gucuranga kwawe, ni nk'ibibazo ujya ugiriramo, imbogamizi zikubangamira kugira ngo ubashe kuba wagira ahandi ugera? Imbogamizi njya ngira mu muziki, ubundi umuziki ni ikintu cyagakozwe n'abantu benshi kandi babikunda, ariko hari igihe ubona abantu mwagafatanyije, urugero nko gukorera muri bande baba bake, kandi nkanjye mbifitiye ubushake ariko nkabura abandi dufatanya, wenda umwe afate gitari yasoro, mfate piano, undi afate drums, kikaba ikibazo rwose kubona abantu badufatanya, biba bikomeye. Nizo mbogamizi mbona ngiriramo. Urumva izo mbogamizi nibyo bintu bikubangamira mu muziki wawe? Na Faibi natubwire, muri uku kuririmba kwawe ni izihe mbogamizi ugira? Ushobora kuba ugira imbogamizi mu gihe wandika indirimbo zawe izo watubwiye uri guhimba, cyangwa se ukaba ugira imbogamizi mu rundi ruhande, ni izihe mbogamizi ubona uhura nazo? Mbogamizi urebye, hari igihe usanga ubushake ari bukeya bw'abandi bantu cyangwa n'abantu baca intege, ugasanga bica intege ni byinshi. Okay, hari n'abantu bajya baca intege birumvikana bakaguca intege bati ntaho wagera. Ese Benjamin wahuye n'abo bantu? Abo bantu twarahuye cyane, twarahuye. Twahuye, nahuye n'abantu baca intege bambwira ko akatari akazi kagutunga, ntacyo kakumarira, ariko mu by'ukuri njye mbona babesha kuko gafite akamaro cyane. Ese Benjamin, ni nk'ibihe bindi bintu ukora? Ibindi bintu nkora, usibye ko ubu nyiri umunyeshuri, ubu ndakiga, ariko numva nisoza kwiga nzakora akazi kerekeranye n'umuziki. Nshobora ndumva mfite inzozi zo gukora muri studio cyane, nkaba mfite studio nkoramo. Birumvikana. Ese ubu wigamo akangahe? Ubu niga senior 5. Birumvikana, ni ibintu byiza cyane. Ese nk'ubu ngubu abakurikiye Spelab, harimo nk'umuntu ushaka kuguha akazi? Harimo nk'umuntu ushaka wenda kuguha akazi, kuva turiya mwana wumvise afite impano, wumvise azi gucuranga, akazi banza utubwire akazi wakora, nyuma uratubwira n'ibindi akazi yaguha, uvuge uti akangaka nakiyaminiya ko wampamagara nkaza nkabikora mu byerekeranye no gucuranga. Akazi nakora mu byerekeranye no gucuranga irimo imirimo myinshi pe. Nagucurangira mu rusengero, muri konseri nagucurangira, nakwigishiriza abanyeshuri, nibyo nana gucura disketi bazo zikeneye, byose ndabikora. Birumvikana, ni byinshi. Ese umuntu aramutse agushaka yakubona gute? Aramutse ushaka nunga telefone igendanwa, niyo wambona aho ubaye ushaka, niyo yakubonaho. Ngira ngo nyuma araza kuduha nimero za telefone kugira ngo n'abamushaka bashe kuba bamuha akazi. Ese tugaruke kuri Faibi. Faibi, ufite impano, birumvikana, ni impano nziza cyane, impano iryoheye amatwi. Ese nawe nk'umuntu ashaka kukuzamura ngo azamure impano yawe akugire umuhanzi, noneho ubu tuvugana, tuvuge umuntu ayisaze, ese icyo gihe ayisaza ya mwagenda, waba ufite indirimbo cyangwa wenda kuba utarangiza kuzikora, warindira nk'ikindi gihe, wambwira akazaza ikindi gihe? Narindira nk'ikindi gihe. None se umuntu wagushaka yakubona ate? Anshaka. Yabinyuza kuri musaza wawe akaba yakubona? Yabinyuza kuri bro. Yabinyuza kuri bro wawe akabasha kuba yazakubona. Ngira ngo ni ibintu rero hano byiza kandi biryoshye. Ngira ngo iyi nzu nawe yinjiyemo ntiwakwifuza kuyisohokamo, kuko ni inzu irimo abantu bafite impano ebyiri kandi nziza, impano zishimishije, impano ziryoshye cyane. Ngira ngo hano tubasanze, watubwiye ko ari kwa mushiki wawe. Ese ubundi wowe iwanyu ni ahagana he? Nanjye iwacu uzamutse ruguru gato y'urusengero, niho mu rugo, ntabwo iwacu ari kure, tuturutse hano. None se nyuma yo kuba wiga ukabona curanga, nta kindi kintu ukora muri kino gihe utari ku ishuri? Mu iki gihe
tutari ku ishuri ntago wabura ikintu cy'igikorwa kiguteza imbere waba ukora ku buryo cyagufasha no kugera ku nzozi zawe mu gihe kizaza. Umwe iminsi ndi korora amatungo kabisa, nibyo ndi gukora mu gihe tutari gusenga, tutari no gucuranga. Uburi korora amatungo urumva nabyo ni akazi keza ufasha n'imirimo ababyeyi? Yego cyane, ndabafasha. Birumvikana rero ni ibintu bitangaje kuba uzi gucuranga gutya, kandi nta hantu wagiye kubyiga ku mafaranga, ni nk'ubone wagiriwe n'Imana. Ese wowe tuvuye kuba ucuranga indirimbo za gospel, hari izindi ndirimbo zisaba uzi gucuranga? Njya mbikora, nabyo ndabikora. Tudatinze gerageza ucuranga ndamanotre y'indirimbo imwe y'isi waba uzi gucuranga byihutira. Ngira ngo rero agiye kuducurangira amanotre y'indirimbo imwe itari ya gospel azi gucuranga.